Kwako sumufungo viko mivirungo kaunda ni tayari. Imyaka yose twa imaze dushaka dolari. Kwa michibungo vifunze gisenyi batureke twa mamare. Niba uvuka mucyaro ukabutu ikigali abawe barararira kawunga ubu gahunda n'umuceri. Nakajuri wikanasi yaje kubona ikofi ya kamwana nakirara kajeri fa ku mwana w'imasisi kimomo gahunda ni kuri momo uwera ku karimi keza hiduka rarisaka kwakoze umufungo bikoma ibirungo gahunda ni tayari imyaka yose twayimaze dushaka dolari. Kwa michibungo vifunze gisenyi batureke twa mamare. Niba ukunda kugura kumufungo agatungo wibure. Niba usakwa n'abademu bakagura amabenzi fata hano komedi zanjye zubahwe. Raki nubahwe umutwitsi wese yubahwe. Kwako sumufungo vikoma ibirungo gahunda ni tayari imyaka yose twayimaze dushaka dolari kwa michibungo vifunze gisenyi batureke twa mamare. Kwako sumufungo vikoma ibirungo gahunda ni tayari twayimaze dushaka dolari kwa michibungo vifunze gisenyi batureke twa mamare.